kuki Yesu atari yizeye abantu ni iki nuko yarazi ku munsi wo gupfa hazaboneka babiri gusa icyaduha Yesu ngo atwereke amaherezo yacu benshi twava mu gakungu Yesu atweretse ukuntu tuzapfa nuko bizagenda benshi twasezera inshuti dufite uyu munsi ati bayi dinakumenye nzapfa ugende bayi icyatwereka amaherezo yacu agakunguka hagarara amaneno yahagarara kunegurana byaje